Yes, reka nongere mbasuhuze, inshuti bakunzi ba MC Rubangukanabigwi. Mba nongeye nagarutse, mba nongeye ngarutse nikwije kugira ngo twongere tuganire, twongere duhuze ibitekerezo. Ngarutse rero muri ya gahunda nziza n'ubundi ya yindi twatangiye, ijambo ryiza ryakomora ibikomere ku mutima. Muti: "Ese noneho Rubangukanabigwi, uyu munsi utuzaniye irihe jambo ryiza, ijambo ryatwomora ibikomere ku mutima?" Mbere na mbere rero, mbere yuko dukomeza, reka wowe utarakora subscribe, like, ndetse wowe utaratanga igitekerezo cyawe, nawe banza ugende hariya rwose ubanze ubikore, ubundi ukande no kukazogera kugira ngo ikiganiro cyose maze gukora kijye gihita kikugereraho ku gihe. Yego rero, noneho rero reka twanzike dutangire n'ubundi n'ijambo ryiza ryakomora ibikomere ku mutima. Ndizera ko iki kiganiro twatangiye hari aho kizatuvana ndetse hari n'aho kizatugeza. Ngaho rero, inshuti zanjye, mujye mugira gutya kandi rwose bagenzi banyu mubabwire muti: "Rubangukanabigwi ari muri ino gahunda nziza", maze bose mubashe kuyibasangiza. Yego rero, ndabizi ntabwo byoroshye, ntabwo tubaho benshi babishaka, ntabwo mu buzima nta muntu ubura abanzi, ariko tujye tubaho kandi dukomere. Ubuzima nyine, kandi ntukagire gutya ngo utinye abantu, utinye kubabwiza ukuri. Buriya ngo ukuri guca mu ziko ariko ntabwo gushya. Ntuzatinye umuntu rero, ntuzatinye kumubwira icyo ushaka kumubwira, kandi mu buzima ntugakanje amanwa aho wakavuze. Mbega nicyo bishatse kuvuga, ntuzagire icyo utinya. Gusa ariko nanone nujya gutekereza cyangwa se nujya kugira ikintu uvuga, ujye ubanza rwose utekereze kabiri, utekereze gatatu, utekereze kane, ubundi nakubwira iki, uzatambutse ubutumwa bwawe. Kandi mu buzima uzabeho wirinda kugira umuntu n'umwe wahutaza, ntuzagire umuntu n'umwe wabangamira. Ijambo ry'ubwenge rero, mu buzima uzabeho uzabane n'inshuti zawe neza. Mu buzima ntuzigere ubura umutima wo gukunda umuntu ugukunda. Ndakurahiye, umuntu wese ugukunda uzamwereke urukundo. Ndabizi ntabwo biba byoroshye, ntabwo abantu tujya dushobora gukunda abanzi bacu, ariko nibura ujye ugerageza umwanzi wawe umusabire umugisha ku Mana, kuko buriya mu byo ukora, ikintu naje kuvumbura, abo twita ko ari abanzi bacu, bariya bantu ni abafana bacu bakuru, nizo nshuti zacu nkuru. Mu buzima uzarebe, buriya uriya wita umwanzi wawe akugendaho kenshi, akurikirana amakuru yawe uko bwije n'uko bukeya. Urumva rero, umuntu ugukurikirana kenshi na kenshi, njye ntabwo mufata nk'umwanzi, kuko uzitegereze neza, igikorwa cya mbere uzakora niwe uzageraho ajye kukireba. Urugero nka Rubangukanabigwi, wenda ndimo ndakora ikiganiro cyiza nk'iki ngiki, nawe agahita aza kukireba akavuga ati: "Ah, Rubangukanabigwi arimo arakora ibi, arimo aravuga ngo ijambo ryiza ryakomora ibikomere ku mutima." Mu by'ukuri we azagenda abisebya ibindi, agende abibwire inshuti ze, ariko mu by'ukuri nabo bazajya kureba neza kuko ese Rubangukanabigwi bya bintu ari gukora, ibintu bavuga ngo ntabwo bihura, ngo ntabwo ari byiza, ngo habe namba gute? Nawe namara kubireba, avuga ati: "Ahubwo bya bintu ni na byiza cyane." Urumva rero, wa wundi wita umwanzi wawe yakwamamarije, ahubwo ni inshuti yawe ya nyayo, kuko nawe abireba icyo twakwita views ya mbere niye. Nawe umukunde rero kandi ujye umusabira umugisha. Ngayo nguko rero, njyewe ndi MC Rubangukanabigwi. Kora like, subscribe, share ndetse na comment, ubundi dukomeze. Ndahari rero.